Imbuto Foundation twakoranye itwigisha guhinga ubuhinzi bwa kijyambere. Ubundi twari dusanzwe duhinga ibyo twirira gusa, ibyo byose babiduhereye amahugurwa, tubihinga by'umwuga, tuzi icyo dukora, bityo bituma imirire mibi igabanuka twari dufite. Baza no kuduhugura gukora imishinga iciriritse tukiteza imbere. Greenhouse twahinzemo inyanya turasarura umusaruro ushimishije, hanyuma ubu ngubu twari twejejemo pavro nazo zireruye turazisaruye, duteganya guhingamo inyanya. Twizeye ko rero ubutaha tuzaba dufite umusaruro ushimishije w'inyanya zimeze neza. Izi pavro twacuruje ku bigo by'amashuri, twahagemuye ibiro 250, ibizindi tuzicuruza mu masoko no mu baturanyi duturanye. Nabashije kugura imashini 5, hari abana b'imfubyi nigisha ubudozi batabashije gukomeza amashuri, hari ababyeyi batari bafite imyuga dukorana badoda, abana nigisha ubukorikori a decoration b'abakobwa batabashije gukomeza amashuri, abo bose bakabona amafaranga yo kwifashisha bishyura. Kugeza ubu mfite abana barangije nabashije kurihira nkuye ku mahugurwa bagiye bampa no gukora imishinga iciriritse mfite.